ni henshi hirya no hino mu gihugu usanga abantu barashyize ibikorwa bitandukanye mu bishanga kandi nyamara binyuranye n'amategeko. Hari aho ubona amashuri, inyubako zikorerwamo ndetse n'inzu zororerwamo amatungo. Mu muganda usoza ukwezi kwa Kamena 2017, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasabye ko ibi bikorwa bigomba kuvanwamo. Ni henshi ubona abantu babishotsemo barabihinga babikoramo amafermu y'inka babyubakamo abo bose babikoze banyuranyije n'amategeko y'ukuntu dukwire kuba dufata ibyo bishanga. Ubwo ndaburira abazi ko bari aho hantu hari hose, waba ufitemo ishuri, waba ufitemo inzu wubatse mubamo, waba ufitemo farumu y'inka, waba ufite biraza gushakirwa ubundi buryo ibyo bijye aho bikwiriye kuba bijya bive aho bidakwiriye kuba biri. Bamwe mu baturage bamaze kuvanamo ibikorwa byabo, gusa ariko usanga hari inyubako za Leta nazo zikigaragaramo zikwiye kudasigara kugira ngo zitazahungabanya ubuzima bw'abazikoreramo. Nta nyubako n'imwe ikwiye gusigara mu gishanga twese tugomba kuvamo, n'iza Leta zagombye kuvamo zikajya imusozi nazo nk'uko n'abaturage natwe bashaka ko tuva mu gishanga. Inyubako za Leta nazo buriya bazazikuramo kugira ngo nabo bagiyemo n'ubundi bamera nk'abari abari bapfuye. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Minagri, ibigo bishamikiyeho nka RAB na NAEB ndetse n'abandi bafatanyabikorwa b'iyo minisiteri ni bimwe mu bigo bya Leta bifite ibikorwa byinshi biherereye mu bishanga, harimo n'inyubako mu mujyi wa Kigali. Inyubako zimwe ziherereye mu murenge wa Jabana, izindi mu murenge wa Ndera y'akarere ka Gasabo. Umunyamabanga uhoraho muri iyi minisiteri Musabyimana Jean Claude asobanura ko igikorwa cyo gusenya inyubako zishoboka cyatangiriye mu murenge wa Jabana kikazakomereza mu wa Ndera. Aho bigeze rero tuti ni hehe, nuko inyubako zose zidakenewe hariya zose zigeze tugeze kuri 90% zikuraho. Tukuri mwenye kujina zuzi kurao kuko ayo mazu yose ya mekanizasyon ni mwa hajeze mwa wanyeko yose tukwale ya shenye harafungu rugwa ya kuzgo ni byuma byinshi byarafunguwe turabirunda tugamije kugira ngo dukore noneho procedure ikenewe. Iryo bagiro twavugaga mwa wanyeko twarari shenye haramazu yakoreragamo sako ya Jabana ari na ya Minagri ayo ngo twarari ya shenye harahantu habagamo ibiro bya serivisi zinyuranye za RAB zakoreraga kuri bya mechanization. Aya mazu yose twarayashenye, yose twayakuyeho twayavanyeho. Hari inyubako ndetse na cooperative twakoranaga dukorana dusanzwe dukorana ihinga umuceri, hari amazu yera hawe na Minagri nayo yashaje yarimo ibiro n'ibindi bidakenewe, ibyo byose byavuyeho ku buryo nko mu amazu hasigaye nayo azavaho. Hari ikimashini kinini giteranya amataraktere, imashini zihinga, icyo nacyo dufite gisaba ko abantu babizi bagikuraho. Ibyatindi byamara igihe kinini ntabwo byarenze by'umweru nka bibiri cyangwa bitatu, turarangizanya n'ibyihutirwa byose bya hariya twimukira ku murindi naho inyubako zidakenewe zihave. Kuvanaho izo nyubako ngo nta kintu bizahungabanya ku mikorere ya Minagri n'ibigo bishamikiyeho. Niba ufite igishanga uhinga umuceri, hakaba harimo imbuga wanikaho umuceri, hari ushobora kukubwira ati uyu mbuga ahita uyikuraho, kandi ntibishoboka kukwikuyeho ni ukuvuga ngo nabwo uhinze nk'umuceri waba uhagaze. Ni kimwe n'ahantu hari green house, niho ufite ama green house ahingwamo imboga zijya ku isoko mpuzamahanga cyangwa se ku isoko hano muri Kigali. Hari ibintu bijyanye nazo byangombwa kugira ngo bishobore gukorwa. Ni nayo mpamvu tubiganiraho n'inzego zose bireba. Minagri ivuga ko inyubako zizasigara mu bishanga ari zijyanye n'ubushakashatsi ku magweja, izindi zishobora kuva mu bishanga nizishaje zitagikoreshwa, kandi ngo komisiyo ishinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'amabwiriza yo kubungabunga ibishanga ihuriweho na Minagri, ikigo gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA ndetse n'umujyi wa Kigali, izakomeza ubugenzuzi no gusesengura icyo kibazo. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, i Kigali.